Niba utegereza ingufu ukoresha mu gufunga mu buzima busanzwe, nuzireba aho uzabona akenge. Kariya kenge rero gafite imimaro itandukanye. Reka nkwifurize amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira. Tuje kubagezaho ibikoresho dusanzwe dukoresha mu buzima bwa buri munsi tuba tutazi akamaro kabyo, kimwe n'ibirango cyangwa imiterere y'ibikoresho bimwe na bimwe dukoresha, ariko bishoboka ko tutazi imiterere yabyo. Ni ibisanzwe wenda kutabuza impamvu ku mutwe w'igifuniko cy'ikaramu haba hapfumuye hari akenge. Biranashoboka kutabuza impamvu wenda ikoboyi igira agafuka gatoya cyangwa ikaba yanagira udufungo tw'utwuma. Hari ibindi byinshi ushobora kuba wibaza, nk'impamvu amakaye amwe n'amwe akorwa afite marije, impamvu ibiceri bimwe na bimwe wenda biba bifite imigongo, hamwe n'ibindi byinshi tuje kurebera hamwe muri iyi nkuru. Ni inkuru mbese isa nk'aho imara amatsiko abantu ku bikoresho bisanzwe bikoreshwa mu buzima busanzwe, ariko akenshi tuba tutazi icyo bikoreshwa nyirizina cyangwa se icyo ibice byabyo byagenewe kudufasha. Kuba wakoresha igikoresho rero utazi akamaro kacyo ijana ku ijana ntabwo ari ibintu wakwirenganyaho, kubera yuko ubikoresha ku rwego ukeneyeho. Inganda rero iyo zakoze igikoresho ziba zifite icyo zagiye ziteganyiriza buri kintu kicyanditseho cyangwa buri buryo gikozeho. Ibyo tuje kugarukaho muri iyi nkuru rero. Igikoresho cya mbere tugiye kugarukaho ni agrafeze cyangwa kakuma gatera imikwege mu mpapuro. Aka kazwi nka agrafeze mu Gifaransa cyangwa stapler mu Cyongereza. Iyo witegereje kuri agrafeze neza ukoresha mu biro cyangwa ahandi hantu, ibifite akuma karenzeho kameze nk'agasongoye. Ako kuma gafite akamaro ko kugufasha gukuramo inzuma uba wateye ku mpapuro mu gihe wifuza kuzikuraho cyangwa igihe wibeshye. Ikindi kintu dushobora kuba tudasobanukiwe neza kandi ni akenge kaba kari ku gapfundikizo k'ikaramu. Umwobo ucukuye hejuru y'igifuniko cy'ikaramu ntabwo washyiriyeho umurimbo gusa. Abize mu mashuri muzi uko abantu bakunda kugishyira mu kanwa iyo umuntu ari gukurikira amasomo cyangwa ari mu bindi bintu bimuhugije. Uzasanga akenshi ikaramu rero igifite cyarangiritse kuko byorohera nyiri ikaramu kugishyira mu kanwa. Abagakoze rero bahisemo gutobora hejuru kugira ngo umuntu aramutse akimize umwuka ubone uko unyura muri ka kenge mu gihe ari gukorerwa ubutabazi bw'ibanze. Ni ukuvuga ngo akenshi rikanye nko ku bana baba bakubagana mu gihe yaba yamize iki gifuniko cy'ikaramu atabura uko aruhuka cyangwa kidahita kimuhitana, ahubwo kugira ngo no mu gihe kikimuri mu muhogo ajye abasha guhumeka. Ikindi kintu dushobora kuba tutazi neza kandi imikorere yacyo cyangwa impamvu giteye kuriya ni igikoresho twifashisha mu kwarura makaroni. Iki gikoresho usanga gikoresha mu kwarura makaroni usanga kifitemo umwenge mo hagati. Ahanini akamaro k'uwo mwenge ni ugufasha gupima makaroni yahaza umuntu umwe cyangwa mu gihe ugiye guteka. Buriya mwenge kandi washyizweho hagendeye ku bushakashatsi bwakozwe ku bantu benshi ku ngano y'amakaroni yahaza umuntu. Ni ukuvuga ngo amakaroni aba yuzuye muri ya mwenge ngo akenshi aba ashobora guhaza umuntu umwe akarya kandi agahaga neza. Ikindi kintu dushobora kuba tudasobanukiwe kandi ni akuma kaba kari ku myenda y'amakoboyi. Igihe uzabona amapantaro akomeye aya ngaya azwi nk'amakoboyi, uzabona akuma kameze nk'agapensi kari kuri umwe mu mifuka cyangwa kari muri yose. Utungo abantu benshi ntabwo badusobanukiwe, ariko mu kujya kwaduka twadukanywe n'ikigo gikora imyenda y'amakoboyi kizwi nka Levi's Strauss. Iyi sosiyete rero cyangwa iki kigo cyari cyaradukoze cyari cyaranze gutangaza akamaro katwo, ariko utu twuma udushinzwe gutuma uyu mwenda udapfa gucika. Kuko nubwo igitambaro gikoze ikoboyi gikomera ishobora kuyiviramo gucika mu gihe kipfunyaritse. Utu twuma rero dutuma ikoboyi yipfunyaritse nta yindi ngaruka byayigiraho. No ku bantu bakora imirimo kandi basaba ingufu nyinshi no gukora mu mifuka kenshi cyangwa kuba batwaramo ibintu bikomeye, biri mu bintu bidatuma ikoboyi yangirika, ngo nicyo tuya twuma tuba dusa nk'udufunze imifuka yatwo tuvuga, niyo yuko bitangaje n'uruganda rwayadukanye ruzwi nka Levi's. Ikindi kintu bishoboka ko abantu benshi badasobanukiwe mu buzima busanzwe n'uturongo tubiri tuba kuri clavier y'imashini ku nyuguti ya F n'iya J. Nureba kuri mudasobwa yawe wenda birashoboka ko utabyitagaho, ariko ku nyuguti ya F n'iya J uzabona aho uturongo tubiri dutambitse. Utu turongo tubiri icyo tumaze ni ugufasha abantu bandika bihuta cyane kugira ngo
bajye babasha gukomeza kwandika batiriwe bakenera kureba kuri karaviye inshuro nyinshi. Akenshi ku bantu bamenyereye kwandika bihuta kuri buri buto cyangwa kuri buri hantu ho gukanda, haba hari urutoki rwagenewe kuhajya. Mu gihe umuntu akoze kuri imwe muri zino nyuguti ahita yiyumvisha aho inyuguti zose ziherereye, bityo bikamufasha kwandika yihuta kandi adakeneye kongera kureba kuri karaviye inshuro nyinshi cyangwa kuri keyboard. Ikindi kintu gishoboka ko abantu baba badasobanukiwe kandi ni mwenge uri ku mpera za metero ikoreshwa mu gupima. Buriya mwenge washyiriweho gufasha umuntu gupima no gufatisha umusozo wa metero ye kuko ntabona kamufata kuyifata atiriwe akenera undi muntu umufasha. Ikindi kintu abantu benshi bashobora kuba badasobanukiwe kandi ni imiterere y'umukebe ushyirwamo inzoga nyinshi, cyane cyane wakunze kugaragaramo ibinyobwa bya Coca-Cola. Niba warigeze kwifashisha umuheha mu kunywa Fanta cyangwa ikindi kintu kiri mu mukebe, birashoboka ko waba warabikoze nabi kubera yuko utarumenyereye uko uriya mukebe ukoze hamwe n'ibiwugize. Ku mukebe w'ibyo kunywa rero kenshi usasanga ari hakantu kameze nk'impeta ukuru rufunguo. Ako kantu rero niko ukwiye guhindukiza ukanyuzamo umuheha ukinjiza mu mukebe ukinywera nta kibazo. Ako kantu kagufasha kumuheha utagenda wizunguza bikaba byakubangamira cyangwa ukaba wazamuka cyane bitewe na gaz iri muri bya binyobwa uri kumwe. Umuheha iyo wawucishije muri ka kantu kameze nk'impeta wagahindukije ngo nta kabuza umuheha urakomera kandi ugakomeza ukinywera. Ikindi gikoresho bishoboka ko abantu benshi tutazi kandi ni umwenge uba ku mukondo w'isafuriya. Umwenge uba ku mukondo w'isafuriya ufite akamaro ko gufasha umuntu uri guteka guterekaho ikintu ari gukoresha, cyane cyane mu guteka isosi. Ushobora kwifashishwa mu ko washyiraho ikimamiyo uri gutekesha cyangwa rushe, rimwe na rimwe ukaba wanagufasha ko wamanika isafuriya yawe mu gihe ugiye kuyibika. Niba ufite isafuriya rero ifite umukondo, ahantu ukajya ubura aho ushyira ikimamiyo ahubwo uwo mukondo ubugenewe gufata cya kimamiyo cyangwa rushe uri gukoresha. Rimwe na rimwe ukaba wakwifashishwa mu kuyimanika. Ikindi kintu abantu benshi bashobora kuba badasobanukiwe kandi n'igipimo cya lisansi ku modoka. Niba ufite imodoka ukajya ugira ikibazo cyo kwitiranyaho umunwa wa reservoir cyangwa hahantu bashyiriramo lisansi haherereye, ntabwo ari ngombwa guhangayika. Abantu benshi bakunda guhura n'iki kibazo ujya kuri sitasiyo wenda imodoka ukaba wayiparika nabi aho bari kunyweshereza karebesha ku ruhande. Kuri iki kibazo rero igihe uri mu modoka yawe ugomba kureba muri taburo ahantu urebera uko esansi y'imodoka ihagaze. Usanga bagashushanyo kameze nka pompe cyangwa ipompe itanga esansi. Ako gashushanyo ka pompe rero kaba gasa nk'agafite umugozi urebye mu modoka uhita ukabona, cyane cyane igihe iri kwaka urebeye hamwe urebera igipimo cya esansi uko gihagaze. Iyo ako kantu kari mu bumoso bw'imodoka rero iba inywera ibumoso, kaba kari iburyo ikaba inywera iburyo. Si ngombwa rero ngo uzajye usohoka mu modoka ujye gushaka ahantu barashyiriramo esansi, ahubwo ka kantu kari mu modoka yawe nicyo kagenewe. Ikindi kintu bishoboka ko tuba tudasobanukiwe ku bikoresho dukoresha kandi ni aka gafuka gato kaba ku makoboyi cyangwa aka kazwi nka nangamadeni. Abantu benshi tukifashisha mu kubika ibiceri ariko mu buzima busanzwe ngo ntabwo aricyo kagenewe. Kariya gafuka kakozwe kera ku makoboyi ariko ngo kari karagenewe kujya kabikwamo isaha, kubera yuko amasaha yakozwe kera gitangira gusohoka ntabwo yabaga afite isheni cyangwa umushumi ituma umuntu ayambara ku kaboko, n'ubwenge bwo gutuma umuntu ayambara ku kaboko ngo bwari butaravumbu. Ibi ngibi kandi byakundaga gufasha abantu babaga bacukura amazahabu hamwe n'abandi bakora indi mirimo bari mu kazi gatandukanye, ariko kariya gafuka ngo kashyiriweho kubafasha mu kubika isaha. Ikindi kintu gishoboka ko abantu baba batazi akamaro kacyo kandi bakibona mu buzima busanzwe ni ukubona impera z'ibiceri zitaringaniye. Nuzitegereza ibiceri byinshi uzajya ubona mu mpande zabyo bisa nk'aho biconze ariko hagiye harimo udukingo duto duto. Biriya nta kindi babikoreye rero, ibiceri bya kera babikoraga mu mabuye y'agaciro arimo nk'umunga, habagaho n'ibya zahabu. Bakenshi rero iyo bakoraga ibiceri byinshi bagendaga bakuraho gake gake, iyo bamaraga gusohora byinshi ka kandi gake bagiye bakura mu mpande baragahuzaga bakagakuramo ibindi. Ibiceri rero kuba bigiye bisa nk'ibiconze mu mpande cyangwa bisa nk'ibirumaguye cyangwa bifite imikingo nta kindi bisobanuye, ahubwo ngo babikoraga kenshi bagira ngo babashe kudashyiraho ibuye ry'agaciro ku bwinshi, ahubwo bagabanyeho baze kubona n'ibyo bakoresha ibindi. Ikindi kintu bishoboka ko abantu batazi akamaro kacyo kandi ni agakandara gato ushobora kuzasanga mu mugongo w'amakote amwe n'amwe. Ku makote amenshi cyane cyane y'abakobwa n'amwe n'amwe y'abagabo
uzasanga mu mugongo wayo harimo akantu kameze nk'agakara k'igice bafungira inyuma. Akangaka rero ntago kaje ari ukugira ngo abantu baberwe gusa, ahubwo gasorwa bwa mbere kashyizwe ku myenda y'abasirikare cyane cyane y'imbeho. Kugira ngo rero umuntu awambara ubashe kumukwira, hari nk'umuntu ngo bahaga ikoti bagasanga ryikubye nka gatatu cyangwa kangahe, kugira ngo bitaza kumubangamira mu kugenda, ngo bagashyirizeho kugira ngo umuntu ajye abasha gufunga ikoti rigerageze kumwegera abashe kugenda neza yisanzuye. Ikindi kintu ushobora kuba ukoresha kandi utazi akamaro kacyo ni icupa ribamo imiti y'abana ukunda kubona riba rifite hejuru akantu kazamutse. Niba ujya witegereza amacupa abikwamo ibinini by'abana, uzabona umufuniko waryo usa nk'ufite akantu kazamutse udasernye hejuru. Turiya tuntu tuba tuzamutseho ku mpande rero turi ngo tuba twarabereyeho gufasha abana kuba byaborohereza gufungura ka gacupa k'umuti wabo bifashishije amenyo. Ikindi kintu ushobora gukoresha mu buzima busanzwe utarusobanukiwe kandi ni amakayi by'ugura afite marije bikoranye. Marije ni uyu murongo w'umwitangirizwa uba uri mu ikayi yawe akenshi udakunda kwandikamo, ahubwo wandika hirya yawo. Tumenyereye ko muri marije twandikamo amatariki cyangwa ntitunayahandike. Marije rero ngo icyo zaziyeho cyangwa impamvu inganda nyinshi zikora amakaye zikanayakorana marije ntago zaje mu rwego rw'isuku no mu buzima busanzwe kandi ngo n'izi marije duca iyo nkomoko yazo yaba ari iyo ngiyo. Marije cyangwa margins, amateka agaragaza ko kera abantu benshi ngo bari bafite imbeba mu nzu zabo. Nyuma y'ibi rero imbeba zakundaga konona cyane n'ibyo umuntu yandikiye by'amabanga zikaba zabyangiriza. Kuba inganda zatekereza ko bazashyiraho marije rero wakenshi zashyiriweho mu gutuma igihe imbeba yaje ikakurira ikayi ntijye ibasha guhita irya kuri bya bintu by'ingenzi uba waranditsemo, ahubwo nigiza ijya irya wenda ku ruhande ariko ikayi yawe yangirika ariko ibyo wanditsemo bitagize icyo biba. Ikindi kintu ushobora kuba udasobanukiwe mu buzima busanzwe kandi ujye ukibona ni uburyo amacupa y'inzoga cyangwa ya fanta aba afite ijosi. Ijosi ni ukuvuga ubunigiro cyangwa hariyo ushobora gufata. Biri icyo byashyiriweho nta kindi rero ntago ari ukugira ngo amacupa agaragare neza kubera yuko no mu mukebe inzoga yajyamo, ariko aya macupa dukunda gukoresha turi kunywa kenshi impamvu bayashyizeho ubunigiro ni ukugira ngo byorohere umuntu kuba yajya arifata, yamara kurifata hejuru akanywa noneho inzoga yamara kumanuka hahandi hanini gatindamo umuntu ntimushyuhire mu ntoki itarashira. Ubunigiro uzasanga ku macupa y'inzoga rero n'aya fanta nta kindi bumaze, ahubwo ni ugutuma ikinyobwa umuntu kitamushyuhira mu ntoki. Ikindi kintu ushobora kubona udasobanukiwe kandi ni akenge kaba mu mutwe wa bombo zo ku gati. Kariya akenge kaba ku muheha wa bombo icyo kamaze ngo ni ukugira ngo igihe bombo zahuye n'ubushyuhe bwinshi cyane zikenda gushonga ze kujya zishongera mu gihu cyazo, ahubwo ubushyuhe cyangwa wa mutobe uzakenera gusohoka uzasohokere muri ka kenge. Kariya kenge rero kanatuma zitanashyuha cyane cyane kubera yuko iyo bitagenze gutyo ngo zishyuhe cyane ukaba kabasha no kwinjizamo umwuka mo imbere. Ikindi kintu abantu bakoresha bashobora kuba batazi imikorere yacyo kandi ni uburyo inyuguti zitondetse kuri karaviye y'imashini cyangwa keyboard. Nuzabireba kenshi uzasanga inyuguti dukoresha kuri karaviye zacu ziba zidatondetse uva kuri A ujya kuri Z. Ni ibintu byoroshye cyane kandi byakabaye bikorwa. Ariko impamvu atari uko zitondetse ngo kera imashini zabanje ni ukuvuga zimwe twifashishaga mu kwandika mudasobwa zitari zaza z'inyuguti zazo zabaga zitondetse uhereye ku ya mbere ujya ku ya nyuma. Ibi ngibi rero ngo byatumaga abantu bakorana imbaraga nyinshi cyane bandika ubutaruhuka. Inganda rero zagiye gufata umwanzuro wo gufata imashini inyuguti zazo zizivangavange mu rwego rwo korohereza abantu bazikoresha kugira ngo bijye bibafata umwanya wo gutekereza no kumara akanya byibura bazikoresha no kugira ngo bajye bakora ku muvuduko urenze ushobora kurenga ubwonko bwabo. Bizwi neza rero ko impamvu wenda bishoboka ko batarazihindura nanone ni ukubera yuko bitararenga urugero cyangwa abantu tutaratangira kuzikoresha kugira ngo birenge urugero. Ubwo ni ukuvuga ngo inganda impamvu zitarabihindura ni uko zibona wenda uburyo bimeze bikidusaba imbaraga cyangwa bikidusaba akanya ko gutekereza kubikoresha. Ikindi kintu bishoboka ko waba ukoresha udasobanukiwe neza imikorere yacyo kandi ni bwa bwegambo bwo mu modoka buba bushobora kuva ku ntebe. Nuzitegereza ku ntebe ya shoferi ahanini uzasanga akantu agenewe kwegekaho umutwe we kaba kari hejuru gato kandi gashobora gukurwa ku ntebe byoroshye. Kariya
kashyiriweho ko igihe umuntu yaba agira ikibazo mu modoka wenda yabuze uko asohokamo yaba yagakuraho byoroshye akakifashisha mu kumena ikirahure kugira ngo asohoke. Akenshi n'uzakareba uzasangamo imbere harimo n'akantu kakuma gasa nk'aho kagenewe kumena ibirahure. Ikindi kintu bishoboka ko waba ukoresha kandi udasobanukiwe neza n'akantu k'akadomo uzasanga hagati ya kamera hamwe n'akantu gatanga umurabyo kuri telefone za iPhone. Uramutse utunze iPhone urebye hagati ya kamera hamwe na flash yayo uzabonamo akantu kameze nka kadomo. Kariya kadomo icyo kabereho kuri telefone yawe kabereho kugufasha gufata amajwi meza mu gihe uri ahantu mu rusaku cyangwa ahandi hadasobanutse kubera yuko gafata amajwi adakenewe cyane kakayasigarana cyangwa kakayabuza kujya muri video uri gufata. Ikindi kintu umuntu ashobora kuba akoresha adasobanukiwe neza kandi ni romba uzasanga munsi y'amacupa ya za divayi cyangwa izindi nzoga ziturika. Ririya romba icyo baba bararishyiriyemo rero ni ukugira ngo rijye ribasha gufasha cyangwa kuzamura dioxide de carbone ibikoranye na ya nzoga kugira ngo igihe bagiye kuyituritsa nyine bibashe kuyorohera kuzamuka. Urugero nk'icupa rya champagne ridafite iromba mu ndiba kubyagorana cyane kugira ngo bayituritse kumwe bigenda mu birori bitandukanye. Ikindi kintu ushobora kuba udasobanukiwe kandi mu buzima busanzwe kandi wabubona ni akantu k'aga plastic kaba kari mu mufuniko wa byeri cyangwa wa fanta. Kariya nako icyo kabereyemo gafasha mu gutuma dioxide de carbone ibikoranye na bya binyobwa idashira mu nzoga. Bafashe kariya gapfundikizo bakagashyiraho konyine badashyizemo kaga plastike ngo ntakabuza wa mwuka wazashiramo inzoga igasigara imeze nk'amazi. Ikindi kintu ushobora kuba ukoresha kandi mu buzima busanzwe utazi akamaro kacyo na kenge kaba munsi y'ingufuri. Niba witegereza izi ngufuri ukoresha mu gufunga mu buzima busanzwe ntuzirebaho uzabona hakenge. Kariya kenge rero gafite imimaro itandukanye y'ingenzi cyane cyane ni ibiri ni ukoroshya mu kuba basukamo amavuta mu gihe yagize ikibazo no kuyifasha mu kuba yasohora amazi mu gihe ingufuri iri kunyagirwa. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV twari turi kurebera hamwe ibintu bitandukanye dukoresha mu buzima busanzwe rimwe na rimwe tuba tudasobanukiwe imikorere yabyo ya buri munsi cyangwa se tutabikoresha icyo byagenewe bitewe no kutagira ubumenyi butandukanye bw'ibyo bintu. Tubifurije kubaho mu buzima busobanutse rero mukoresha ibintu musobanukiwe neza. Niba utarakora subscribe kanda kuri buto y'umutuku byanditseho kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Ini nkuru yose tuzakora ubutaha izakugiraho kugihe turabashimiye.